umuntu imutange bamuhanze mutakiri mu parading twese tugende dutereyo kamera tuvuge duti uyu kuko harimo nabateganya ikintu tacaka ngira inama bashiki bacu ndabagira inama ziruta izindi inama uyu munsi wano nushobora kuba amaraso yawe shyushye ariko ejo uzaba uri umubyeyi ibi bintu bizaza imbere ya rubanda babishyira imbere y'abana bawe noneho hakaza na adiveriseri politike wenda ushobora kuzaba kugaragaza ugiye nko kwiyamamaza kuba perezida utuye umuntu wapi kandi icyo gihe warahindutse warakomeye wabonye wa mudamu wabaye minisitiri muri congo ibintu byabanje kuvugwa nawe ari muri sisiteme za rara rero ko mbabwire tugira ikintu ibanga ry'umucyumba ibanga ry'umucyumba aba rero babishyira hanze ubwabo RIB ikwiriye ifite imikoranire n'ibitangazamakuru ifite buri kimwe cyose nivayo in strongest term inatwereka n'aba bana bose birirwa bafata ugafata nk'umuntu ukagenda ukavuga uti njyewe mfite wenda ijwi ryawe ndagutanga ushobora gufata layers gusa silver play ushobora gufata utu layers tw'isura y'umuntu izi skype zirabakoraho ikagenda ariko biriya byo izi hajya hari inzira zose banyuramo zirabakoraho ariko si ubundi nkubaza wowe ujya kwikinishiriza ku karubanda ujya gufirima imibonano mpuzabitsina yawe urasi ni ku karubanda kuko yari afite uwo ari kubivugana gusa ntibiri ku karubanda nuko nyine uyamutengushye akabishyira hanze uriya rero ubungubu ndagira inama sindi bavuga amazina y'abantu uwo ari wese wahuye n'icyo kibazo kwihuta kujya kuri RIB ugatanga ikirego cya blackmail ukarega uwabihaye cyangwa se uwagufashe mbese uwabihaye uwabihaye byatangiye tubona ubupasiteri ari mu nzu y'imana yikinishirizamo ibyo birarangira turabyihanganiye twaramubonye uyu munsi wa none ibyo turimo kubona ntagomba munwa RIB please ibyo bintu RIB nibanze ishyira umuntu hanze nibanze ifata umuntu imutange bamuhane nibanze mutakiri mu parading twese tugende dutereyo kamera tuvuge duti uyu kuko harimo nabateganya ikintu tacaka ngira inama bashiki bacu ndabagira inama ziruta izindi inama uyu munsi wano nushobora kuba amaraso yawe shyushye ariko ejo uzaba uri umubyeyi ibi bintu bizaza imbere ya rubanda babishyira imbere y'abana bawe noneho hakaza na adiveriseri politike wenda ushobora kuzaba kugaragaza ugiye nko kwiyamamaza kuba perezida utuye umuntu wapi kandi icyo gihe warahindutse warakomeye wabonye wa mudamu wabaye minisitiri muri congo ibintu byabanje kuvugwa nawe ari muri sisiteme za rara rero ko mbabwire tugira ikintu ibanga ry'umucyumba ibanga ry'umucyumba aba rero babishyira hanze ubwabo RIB ikwiriye ifite imikoranire n'ibitangazamakuru ifite buri kimwe cyose nivayo in strongest term inatwereka n'aba bana bose birirwa bafata ugafata nk'umuntu ukagenda ukavuga uti njyewe mfite wenda ijwi ryawe ndagutanga ibyo ubwabyo bigize icyaha so birababaje ariko na motari yarapfuye motari se yazize iki yagiye kuri sisiteme numvise bavuga ngo yari ananiwe cyane ukuntu motari yapfuye si nkuru ukuntu yari Ndahiro Valens papi w'inyamirambo ariko motari si Ndahiro Valens papi se ibyo kunanirwa bireke yatanye icyarimwe ni Ndahiro niyo nkuru nayo yumvanye nayo warayumvise none atanye icyarimwe kuko ngo zari ingeso zo gutana ibyaremwe mu gicuku ahagana mu rukerera abantu bumva arimo kunigana n'icyarimwe bararwanye yikura ngo ibihumbi makumyabiri arabigihereza kiratanga mirongo itatu iveni yatanga iveni hanyuma bukeye abantu basanga yapfuye aba si iki kiremwa cyamukubise ahantu bakubita bagapfa icyo kiremwa byagenze bite ariko ngo yari ingeso ye yo gutahana abo bantu ariko numvise Landlord nawe avuga ati yari afite izo ngeso njye Landlord ubwo yaramwumvise bari kunigagura navuga ati ni bya bindi bye bigiye basanga shyu nkuko ko umuntu niyumva amatangazo dutanga yo kwirinda indwara y'ubushita bw'inkende kuyandurira mu mibonano mpuzabitsina yaba ikingiye cyangwa idakingiye icyo bintu ni ibiki kuko byadutse uwo muntu uvanye ku muhanda ntuzi iyo yiriwe ntuzi yaba n'uburyo agenda ntabwo ari ukwanduza icyo kintu yewe abantu bagira ubwoba buke abantu barimo kuvuga kuri iki cyorezo
arimo kuvuga abarokore nureba abarokore yaba ikingiye cyangwa idakingiye nureba ko imana ibatamaje ariko ndashaka abantu bumve bose umuntu wese wenda ntuzagaragaraho ibi nabyo bishobora nitubyama nitubivuga nabi bishobora guteza icyo bita stigma uzagaragaraho wenda yanduye indwara y'ubushita ashobora kuba atayanduye ubundi buryo yanduye gukorakoranaho kandi dutega bisi absolutely gusuhuzanya n'umuco w'abanyarwanda mubi wo kugenda duhana ibiganza yego ibyo byo gukaraba gukaraba amazi adatemba ugusha kuyakoraho yo numvise cyangwa ushobora gufata isahani yafashwe n'umuntu itayitogejwe ushobora kwambara umwambaro we ukabura yanduye ntabwo byose byandura mu mibonano mpuzabitsina gusa ariko abarokore baba bati reba nawe ikingiye cyangwa idakingiye gusa uwafashwe nacyo akumva ko hari ibimenyetso bimuriho by'umuriro byo kwishimagura nibyo bihere byakuje nyarukira kwa muganga kuko ayo matemba buze ari kuva muri ibyo bihere ushobora kuyakoza ku wundi muntu ukawukongeje ikintu mu gihugu hose ibyo rero ntihatari kabisa hanyuma kuko icyiciro cya kane muri Arabia Saudite nyine ukigiyemo mugunga ariko nta kibazo none se bitwaye iki rega ntagiye gushaka amafaranga basi icyiciro cya kane ariko ushaka ariko nkubaza ubundi tutagiye kubeshyana uyu munsi wa none ahandi wenda harenzaho yajya ni hehe hano mu rwanda yari amaze igihe usibye wenda gorira yaje ikamufata mu mugongo ariko agiye itsinda ibitego bibi muri shampiyona ariko ndakubaza ubundi ahandi byari kugenda bite ngiye rero ntamushimira rwose kwigira muri icyo cyiciro agakina akakorera udufaranga akagaruka agatangira indi mishinga rero iyo umupira nawe yarimo aragenda yipepera none se ntarimo gusatira 30 mugonga saa mugonga cyamwa ibyo uvuga ntabyo uzi reka dutumikire abadutumye nakubwira aho yakinnye hose intama ikanapfa yajya avuga akavuga ati rwose igisembesembe cyayo yakizamuraga nkumva ubushake buranyije reba aho ugera ku rwego ugirira harya ni amarangamutima basi niyo reka tubyitonde amarangamutima ukagira amarangamutima intama bigaragara ko ubwenge bwawe rero buba bufite ikibazo ibyo tubyemeranyeho reba gutinyuka kujya kwitunarika hejuru y'inka umva siko byatanze nkaba uri guteye umugera maragatara cyangwa ntibyiga kuzihembe mvuko byakinze ese yari iziritse uyu mutipe ngo yagize ake yumva ari gushaka imibonano ariko ngo yumva atahita abona umukobwa hafi aho ngo ko nawe yabona yamuca amafaranga kandi ntayafite areba inka iri mu kiraro cyubakishije ibiti kidahumye areba no ku nzira abona ngo nta bantu bari kugenda hafi aho ngo ahita atekereza ko nta bantu bari buze kuhagenda vuba yegera inka arayagaza ngo gake igeze aho iratuza iramwemerera ubu yaratuje nyine uko biri kose uko inka ziteye sibyo nayo ni ikiremwa kandi burya ari inka ari ibindi biremwa iyo umuntu uwo ari we wese ubona ko ari umugwaneza kuri cyo uko biri kose kiratuza nguko rero inka iratuje wowe umutwe washyiramo ko inka yemeye ngo iremera ngaho ngaho arayurira ku buryo hari n'abagore bamubonye ari hejuru y'inka bafite ishashe baramuhamagara reka da amatiraho ngo n'abantu mu bagore bahuruza abantu baraza ngo baramwamagirira mbese amera nk'aho atanabumva 30 minutes ari hejuru y'inka ari kwikorera ibya furande ntabwo yamuretse ubwo nyine yumvaga arimo kuyagaza ariko mbwize ukuri birangira bamutaye muri yombi oya byo biranagwa imibonano gukoresha inyamaswa imibonano y'agahato maze n'umuntu urimukoresha ugahato burakujyana ariko ubwo urabona ko yaza guhura n'umuntu uwo ari wese wigenda ariko yari kumwica ahubwo kuko nahise ntegeze ko nawe yashobora kuba ari inka wenda muntu ariko se ntabwo harimo influence y'ibiyobyabwenge nta kuntu byaburamo si byabura dore rero ukuntu abantu bazarwara indwara reba indwara zizaza zitaza amoko urabona inka inkende akayifata
akahita yadukana izindi ndwara zituruka ku nkende gusa nk'umuntu utinyuka kuryamana n'imbwa haza niho haze ya mitezi n'ibindi byose imwe ku rwego rurenze rurenze ubwo rero nawe ugiye kwimadika hejuru y'inka biteye isoni n'agahinda mpakuri ubwo butumwa ndakubwira ko RBD banki y'amajyambere y'u Rwanda ikaba yashyize ku isoko impapuro mpeshwamwenda za kabiri nawe rero ushaka kuba umukire kandi birashoboka cyane niba ushaka gutandukana n'ubukene shora mu bwizigame bwizewe uguriza impapuro mpeshamwenda za BRD kuzigura ni uguhera ku 100,000 gusa ubundi ikakungukira